Izina ry'Umwami wacu Yesu, izina ry'Umwami Yesu rirakomeye. Izina rishoboye, rifite ubutware n'ubushobozi, ariko nje kubahumuriza no kubararika ku kiganiro ndi gutegura, kugira ngo mbabwire ko izina rya Yesu rishoboye byose kandi niryo ritubashije. Muri uku kwezi mfite ijambo nyamukuru rivuga kuba umusirikare wa Kristo. Ntabwo wari umusirikari wa Kristo utabaye nka Daniyeli warwanye agaramye, abasha gutabarwa mu byo yanyuragamo byose. Ndagira ngo mbararike rero, mbabwire ko ndi kubategura ikiganiro cy'ijambo ry'Imana, imbaraga z'ijambo ry'Imana mu rusengero, imbaraga z'ijambo ry'Imana ku mukristo, imbaraga umusirikare umaze gutozwa azana n'impinduka nshyashya zigaragara mu rusengero. Nicika intege rero nk'uko uyu muririmbyi abivuga, hamagara iryo zina, iryo zina rigutabara. Kuri urubuga rwacu rero ndagira ngo mbararikire ko ndi kubategurira ikiganiro, murahikiwe. Nzakomereza kuri ya ntego yanjye ivuga ngo umusirikare nyamusirikare utari inyeshyamba, umusirikare uvuga Yesu ashize amaso, umusirikare udafite ikindi kintu yishingikirizaho uretse izina rya Yesu. Kandi igihe cyose ndagira ngo mbararikire ka karirimbo tuzajya tugatangirana mu kiganiro cyacu, ko ni izina rya Yesu twamamaza, ni idarapo rya Yesu tuzamura. Ndagira ngo mbabwire ngo rero dushyigikirane kuri uru rubuga kandi musakaze ubu butumwa bwiza kuri benshi, kugira ngo dukomezanye mu rugendo, twongerane imbaraga, ntiducike intege. Umwami wacu yiteguye kutugirira neza. Izina rya Yesu, izina rikomeye, niryo twahawe gukirizwamo, niryo tugomba kwamamaza. Wicika intege, wigira ubwoba, twahawe izina rifite imbaraga, izina rikomeye. Hamagara rero iryo zina rifite imbaraga, hamagara uwo musirikare mukuru utoza abandi, hasigaye Yesu agusubize kubikuremereye byose. Reka rero mbararike ko ku munsi w'ejo ku masaha nababwiye, amasaha yacu ya nimugoroba, ngomba kujya mbagezaho ikiganiro cy'ijambo ry'Imana, ko tugomba kwigana Bibiliya. Niyemeje gukora Bible study, niyemeje ko twigana Bibiliya tukaba abasirikari koko bakwiriye, abasirikari bakwiriye bageze ku rugero rukwiriye kandi bo kwizerwa. Ndabateguye rero, ndabararitse, ikiganiro kirabageraho kandi ntabwo kiratinda, kiri mu nzira. Mugire umugoroba mwiza aho muri mu mpande zitandukanye, abari muri Amerika namwe reka mbabwire ngo nimugire umunsi mwiza, Imana ibahe umugisha, turi kumwe. Kandi nyabune mujye mumpereza commentaire, mwandike mumbwire ibyo tuganira, niba hari icyo twakongeramo cyangwa se twahinduraho, kugira ngo turusheho guhana ibitekerezo muri uru rugendo rujya mu ijuru, twongerane imbaraga. Kuko iyo mbonye munyandikiye commentaire mukampa ibitekerezo, nanjye ndushaho gukomera muri uyu murimo nkora w'ivugabutumwa. Imana ibagirire neza, turi kumwe.